Mbese asobanurira bangaba yashiraga iburyo nibumoso. Yego. Hari umusinzi wumvisemo? Oya. Hari umusambanye wumvisemo se? Oya. Abangaba yego. Ni babandi bavuga ko bavuye muri ibyo. Yego. Kandi ni nayo mpamvu bazashaka no kumubaza bishyongora bati twakubonye ryari urumva twageze ku rusengero twasangaga mushumba n'abadiakoni kwigeze twakubona warwariye mu bihe bitarahubwo duturiye nabyo ntango twari kukugera yo tumenya ko urimo azababwira ngo aho mwasengeraga mukirirwa mubyina mukirirwa mutera haleluya z'imirambararo hari abazaga baburaye kandi mubazi hari abazaga bambaye ubusa mubabona ahubwo mugahinyura n'imyambarire yabo hari abari baciye bugufi namwe muziko baciye bugufi wewe ufite akazi we ntakafite twifashisha ibyo tubona ubu imbaraga za satani zirakora umuntu akakoherereza ihembe uri buraye ukemera ko yakoherereje ihembe ukabitangamo n'ubuhamya ukemera ko umuntu yakuroze amagura akayahindura ukuntu rwose hari umwana twasengeye mu mishitsi yashyize baroze bifashishije imibiri y'ababyeyi babo kuko babanje kwica ababyeyi babo mama we na papa we noneho bakora uburyo bwose bajya gushaka imibiri y'ababyeyi bayirogesha baba umwana umusore w'imyaka 20 twongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe ku mpamba nyayo TV tubahaye ikaze Njyewe rero mwumva ni Felicien nkuko bisanzwe. Uyu munsi rero twagize umugisha udasanzwe si impambanya yo TV gusa ahubwo turi kumwe na Murika TV. Reka dutangire tubahereze ikaze hanyuma turakwakiriye. Urakoze cyane kunyakira. Nisashimwe cyane. Niswahimazwe. Nanjye nitwa Umuhoza Sylvie. Yego nishimye guhuza guhora n'Umuhoza Sylvie. Urakoze kumpa ikaze. Hanyuma Murika TV mu byukuri ni igiki muduhishiye kugira ngo n'abakurikira impamba ya TV baje banyarukiraho Murika TV iryo zina ubwaryo turarisanga mu bice bitanu bya Matayo kuva ku murongo wa 14 kadusenge rero Mana data wa twese turagushimye uhoraho tugushimiye uburinzi bwawe tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye ko turiho nta ruhare twabigizemo ahubwo ari urukundo rwawe nohembazwe turagushimye kandi ko turi kumwe na bene data tudahujwe n'ibibi ahubwo duhujwe no kuvuga izina ryawe nanone nubihimbarizwe rero gusa nubwo udukunda urukundo tutazi ingano yarwo ariko twebwe intege nke zacu zituma dukiranirwa ineza yawe tukayigurana ikibi kuko twambaye imibiri kiranirwa n'utubabarire Kristo tugirire neza utwezesha amaraso yawe maze kutweza no kudutunganya turagusabye ngo ubane natwe utugirire neza ibi bye kubiganira by'amarangamutima yacu ahubwo wowe uvugire muri twe kugira ngo imitima myinshi ya bene data ndetse n'iyacu ikizwe naryo uturinde satani n'abadayimoni twambike kunesha kwawe mu gihe cyose turi bumare hano mu izina rya Yesu amen amen makoze cyane noneho twatangira tukaganira yego twahera ku ijambo ry'Imana akaba ari na wo murongo tujye kuganiramo tugendeye kuri aya magambo y'Imana tugiye gusoma turasoma amagambo y'Imana ari muri Matayo 25
kuva ku murongo wa 31 mwahageze yego twahageze kadutangire dusome mutwe amagambo uravuga ngo gucirwa hiteka umwana w'umuntu ubwo azaza n'abamarayika bose afite ubwiza bwe nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe amahanga yose azateranira imbere ye abarubanure nk'uko umwungeri arubanura intama mu ihene intama azazishyira iburyo bwe naho ihene azishyire ibumoso umwami azabwira abari iburyo bwe ati nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha muragwe ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi kuko nari nshonje muramfungurira nari mfite inyota mu mpicyo kunywa nari umushyitsi murancumbikira nari nambaye ubusa muranyambika nari ndwaye muransura nari mu nzu y'imbohe muza kundeba abakiranutsi bazamubaza bati mwami twakubonye ryari ushonje turagufungurira cyangwa ufite inyota tuguha icyo kunywa kandi twakubonye ryari uri umushyitsi turagucumbikira cyangwa wambaye ubusa turakwambika kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura umwami azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data ababoroheje bari hanyuma y'abandi ari nge mwabikoreye azabwira abari ibumoso ati nimuza nimuva hondi mwabivumemwe mujye mu muriro w'iteka watunganirijwe umwanzi n'abamarayika be kuko nari nshonje ntimumfungurire nari mfite inyota ntimwampicyonywa nari umushyitsi ntimwancumbikira nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari umurwayi no mu nzu y'imbohe ntimwansura nabo bazamubaza bati mwami twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota cyangwa uri umushyitsi cyangwa wambaye ubusa cyangwa urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe ntitwagukorera azabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mutabikoreye umwe muri bene data ababoroheje bari hanyuma y'abandi nange mutabinkoreye abo bazajya mu ihaniro ry'iteka naho abakiranutsi bazajya mu bugingo buhoraho mwakire ijambo ry'Imana twishimiye Imana amen aya magambo y'Imana niyo tujye kuganiraho by'ukuri mushumba tugeze mu bihe bigoye usanga abantu gukora imirimo myiza batari gushyira mu mwete ku buryo ndetse hari n'abavuga butumwa babwira abantu ko imirimo ntahihuriye n'ubugingo ko ubugingo buri ukwabwo n'imirimo ikabukwayo ko ubugingo abantu bazabuhabwa kabone naho batakoze imirimo ndagira ngo noneho mudufashe dusobanurire muduhurize icya mbere somo ryacu riri mu butumwa bwiza bw'umwami wacu ko bwanditswe na Matayo intego yaryo ni iyihe ni ugukirwaho iteka buriya rero hari iteka ryiza n'iteka ribi yego icya mbere uzajya kumukuru ngo shangwa muteye iteka rwose amubwiriye neza ushobora gutunguza umuntu ikintu cyiza akavuga ati ni ukura muteye iteka nanone kandi hari n'iteka ribi gucirwaho iteka ushobora gucirwaho iteka ryiza cyangwa ugacirwaho iteka ribi kuko ubundi mu kirundi bavuga ngo na abashinga amateka ashobora gushinga iteka ribi cyangwa ugashinga iteka ryiza rero umutwe w'iri somo ryacu ni ugucirwaho iteka ry'abaki n'abaki abakiranutsi n'abakiranirwa sibyo noneho aya mateka yombi bibiliya yadusobanuriye aya mateka azacibwa nande azacibwa na Kristo kuko niwe uri hejuru ya byose Kristo niwe uzaca amateka ntabwo azaca iteka ahubwo azaca amateka
ayo mateka azayacira abantu be nabanze kuba abantu be kandi nyamara bose nabe ahubwo ikibazo harabe banze ubwami bwe hari nabe bemeye kuyoborwa n'ubwami bwe rero kwiherezo byanga bikunda uravuze ngo hari abantu benshi usanga bakora ibihabanye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga sibyo ugasanga umuntu byibura abwiye abandi ngo rero upfa kukiranuka iby'imirimo nta kigenda ahubwo utagira imirimo kiranuka te mu bagaratsiya yego ibice bitanu umurongo wa 19 hatubwira imirimo ya kamere yego sibyo hakatubwira n'imbuto z'umwuka yego none ahubwo ko Kristo yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zanjye muzabamenyera ku mbuto zabo bera udakiranuka cyangwa se umuntu yakiranuka te nta mirimo yo gukiranuka afite yego icyambere yavuze ngo ikizabamenyesha ko muri abigishwa banjye nuko mukundana yego none wakunda mwene so yarwara akaborera mu rugo ufite imbaraga zo kumugeza kwa muganga yego ukavuga ngo ubwo uri umukirisito wakunda mugenzi wawe yego abana bawe bakajya ku ishuri abe bakaba mu rugo ukavuga ngo ukunda Kristo wagira garidorobe yuzuye imyenda yego mugenzi wakagenda yambaye ubusa ukavuga ngo kukujya gusenga uzajya mu ijuru umurimbyi yaririmbye ngo umwuka wera zanjyana ariko imirimo imperekeze yego iyo mirimo niyo nzere kuwa nshunguye ntabwo mwuka wera wanshoreye ari wo nzereka Yesu kabishwe mwuka sinuwanje ahubwo ni umwuka we wera umwuka wera zanjyana imirimo igirite imperekeze nabariye banze gukora iyo mirimo mwuka wera zabajyana ahabageze wumvisha amateka se basayacirirwa batahageze ukubwira ko nubwo atakora azajyayo nyine azahagera ahubwo ibizaba hageze nicyo kibazo kuko hari amateka abiri azacirwa azahera kuba ari iburyo bwe urumva tayari azahita agabanyamo imirwi ingahe ibiri avuga ati bamwe muze hano abazazanwa iburyo bazahazanwa n'ibyo bakoze ntawuzazanwa iburyo n'ibyo atakoze ibyo nakoze bizanzana iburyo cyangwa ibumoso yego ariko ndumva ntaba narakoze neza ya mirimo isabwa y'umukirisitu wamenye Kristo yego ngo binjyane ibumoso kandi imirimo nakoze inyemerera kujya iburyo hari n'undi nawe ntabwo yaba yarakoze ibyaha nkana ngavuge ngo ubwo Kristo ari umunyabugingo ubwo ari umunyembabazi nzajyayo ubwo imirimo ntabwo ari yoreka izajyana umuntu yisuzugura imirimo kuko wayandikishe nta kuri afite kuruta ijambo ubundi Bibiliya niyo kuri amarangamutima yanjye n'ayawe ni ibyibwiro byanjye nyine nshobora no gutinya kuzarimuka nkamo ngo nubwo ntakora nzanajyayo njyanwe yose ni iki ibintu bizatwara Kristo umwanya tujye muri eskatoloji kugaruka kwa Kristo azafata imyaka 7 imyaka 3 n'igice apime imirimo apime iki imirimo none none tukiri aho ngaho nakubaza akabazo tutaraharenga none niba umuntu yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza yari ari mu byaha
akava mu byaha niba yibaga akareka kwiba niba yasambanaga akabireka niba yari umunyamatiku n'umunyeshyari akabireka ariko ntagire indi mirimo muyo twumvishe hariya yavuze wenda akora ese icyo gihe atashye ari nta ya mirimo hari cyo byamugiraho ingaruka ku bugingo bwe kandi yarakiriye Kristo nk'umwami w'ukiza kanihana mbese asobanurira abangaba yashiraga iburyo n'ibumoso hari umusinzi wumvisemo oya hari umusambanye wumvisemo se oya abangaba yego ni babandi bavuga ko bavuye muri ibyo yego kandi ni nayo mpamvu bazashaka no kumubaza bishyongora bati twakubonye ryari yumva twageze ku rusengero twasangaga mushumba n'abadiakoni twigeze tuhakubona warwariye mu bihe bitarahubwo duturiye nabyo ntabwo twari kukugeraho tumenya ko urimo azababwira ngo aho mwasengeraga mukirirwa mubyina mukirirwa mutera haleluya z'imirambararo hari abazaga baburaye kandi mubazi hari abazaga bambaye ubusa mubabona ahubwo mugahinyura n'imyambarire yabo hari abari baciye bugufi namwe muziko baciye bugufi wewe ufite akazi we ntakafite sibyo ukabona bizi neza no kwishyura inzu akodesheje ko ari ikibazo ubwo mutari ntabwo Yesu ubwe muri aya mateka yadusobanuriye ntabazavuga ati weho wasubiye kunywa inzoga ntabwo wasubiye kunywa itabi nicyo dupfuye azavuga ngo hari imirimo wari ugomba gukora ukimara kumenya nk'umwami n'umukiza wawe hari imirimo uba ugomba gukora iyo mirimo kandi niyo yitwa imirimo yabera imirimo yabaki yabera bariya bazashirwa iburyo ngo bumwe bazanavuga bati yo ko tutakubonye siweho wambitse kanaka ari mu bitaro siweho wamwishuriye ibitaro umwana we agiye kubagwa nta kuntu ameze siweho wagiye wamujyanye ku iseta siweho se wafashe wa mwana w'imfubyi mama wamaze gupfa na papa wamaze gupfa ukamwadobuta ukamufasha kugira ngo yige agira ubuzima bwiza ubu na wese mwarimu iriya mirimo wakoze ubona ko ari mirimo banagusekera mwese nuko baba bafite menshi mwana ntabyahise bwo yajya kumvuna n'Imana irabizi urabyumva kandi agafata bibiliya akajya kugira ate akajya gusenga akibwira ko kujya gusenga cyane amasengesho menshi bizamufasha kuyibona yubwayo yivugiye inzira yo kuyibona yubwe yerekanye ibyagushira iburyo cyangwa bikagushira ibumoso ni ukuva kandi nta mahirwe twabonye abagiye ibumoso babonye kuko yavuze ngo azabaciraho iteka mujye ku mwami wanyu satani ni we ubana n'abibone n'abirasi abirarira n'abigira banini ariko umwami w'abanyarukundo Kristo yaravuze ngo ikimenyetso kizerekana ko muri abigishwa banjye nuko mukundana none twakundana ukararira nkaburara twakundana ukambara nkambara ubusa twakundana noneho ngategura icyo kukwica ngo nkuvane mu mubiri ubusurumba ni ukuvuga ngo bariya bazashyirwa iburyo bw'uhoraho ibizaha bajyana twabibwiwe ntagize ibyo mpimba nawe utagize ibyo uhimba bibiliya niwe kuri yabisobanuye noneho tukiri aho ngaho hari n'abandi bantu akora imirimo bagakora imirimo myinshi y'urukundo iyo twasomye aho ngaho yose bakayikora ariko batagize wa mwanya wo kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza ese iriya mirimo ntago yazatuma ababona nabo akaba yabashyira iburyo kuko bayikoze aho rero yego ni ukuvuga ngo aho turahitondera yego kuko shakwa ngo nzajya ndafasha abantu kuri bintu ariko ibyo gusenga byo ntabwo nzabijyamo nshobora kugira imirimo myiza nkora ariko nkagira n'ibindi bitazanyemerera guhemberwa iyo mirimo wabyumvise nshobora
nibyo kubona uwambaye ubusa nkamwambika yego nkabona urwaye nkamusura yego ariko sintinye gusenya urugo rwa mwene data yego none se koko uwo murimo nakoze wundi ugiye kwanduza ya mirimo myiza nakagombye kugira ute guhemberwa urabyumva dufite abantu benshi ravuga ati ni mico myiza ni ngeso nziza bangeso nziza kugira ingeso nziza ariko zitakubuza no kuzivanga n'ibya anyway bitumije tijya nanone mutumwa bwiza bw'umwami wacu ko bwanditswe na Matayo ibice 22 naho reka tuwakompare cyangwa se tuwashushanye naha turi kumwe sibyo tuwajyanishe turahasanga ubukwe bw'umwana w'umwami ubukwe bw'umwana w'umwami ngo Yesu yongera kuvugana nabo abacira umugana ati ubwami bwo mwijuru bugereranywa n'umwami wacujije ubukwe bw'umwana we arongora atuma abagaragu be guhamagara abatorewe gutaha ubukwe banga kuza urabyumva banga kuza arongera atuma abandi bagaragu ati mubwire abatowe muti dore niteguye amazimana mapfizi yanjye n'inka zibyibushe bazibaze byose byiteguwe muze mu bukwe maze abo ntibabyitaho barigendera umwe ajya mu gikingi cye undi ajya mu rutundo rwe abasigaye bafata abagaragu be barabishinyagurira barabica maze umwami ararakara agaba ingabo ze arimbura abo bicanyi atwika imidugudu yabo maze abwira abagaragu bati ubukwe bwiteguwe yego nubwo abo bameze batyo ariko ubukwe buracyagize bute buracyiteguwe arababwira ati mujye mu nzira nyabagendwa muri buboneyo abo muri buboneyo bose mubahamagare baze bataho ubukwe abagaragu barasohoka bajya mu nzira bateranya abantu babonye bose ababi nabeze yego wabyumvise wumvise ko nanone habonetsemo ya migabane ingahe ibiri ababi nabeza inzu yo gucirizwamo yuzura ubukwe yuzura abasangwa umwami yinjiye kureba abasangwa abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe aramubaza ati mugenzi wanjye ni iki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe turabanza tumenye umwenda w'ubukwe ni iki ubundi yabwiye abigishwa be ngo mujye mu mahanga yose mubwiriza baremwe ubutumwa bwiza abazemera muzabanze mugire mute mubabatize yego aha mubabatize yego mu izina rya data wa twese ni ry'umwana ni ry'umwuka wera muri make aba bahamagawe benshi yego wumvise ko barashakwaga ariko banga umuhamagaro bageze bate bahamagawe mbere yuko ujya muri iriya migabane ibiri ugomba kubanza wumvira umuhamagaro yego wabyumvise yego none ubu ngubu hano ariko ni ku isi hose bakoresha ibizamini bya polisi wapfa kujya mu kizamini utariyandikishije none se abo bashaka kunyura panya iyo bamufashe yabacika bamusanganye perimi yego wenda zino gutwara neza ariko ataragiye mu bizamini uwo muntu yacika polisi none se abo bashaka kugira neza bakigira bangeso nziza ariko bataranyuze ku irembo rirasukirwaho yego batarabonetse mu biyandikishije yego ngo babwirwe n'amabwiriza yo kwiyandikisha bo bagashaka kwibona mu rugo yego nk'abasangwa ndetse bashaka no guhemberwa ibyo bakoze mbere yuko umuntu ahabwa akazi yego
habanza rekiritoma cyangwa se habanza itangazo sibyo bakarimanika hariya hari itangazo ry'akazi umunsi wo gukora ibizamini nibi ibisabwa nibi umuntu azaza yitwaje ibi nibi bibi nibi noneho umuntu akajya yaza kuri wa munsi yatumweho akareba ko nibikenewe abizanye none akajya yajya mu kizamini iyatsinze bakamukoresha interview barangiza bakamushyira mu kazi none barashizeho itangazo ry'akazi ntuzemo bajya kugera mu biro bagasanga wicayemo ntabwo abasekirite bagusohora bari kugukubita rero abantu bitwaza ingeso nziza aba barabwiye bati nyabona ubukwe bwateguwe mwaza barabyanga abandi ngo hariho nabasizeho impamvu zibabuza kuza ngi rero mbona ibintu byo kujya mu barukure bura biragura urumva biteye nisonereka urumva nzajya mfasha abantu abarwayi mbasure ariko nyine ibintu byo burukore byo oya noneho urumva bagira impamvu batanga nyamara wateguye ubukwe bw'umwana w'intama Kristo niwe mwana w'Imana isumba byose ubukwe twiteguye nari amateka azacibwa ni ku munsi w'ubukwe bwe n'umugeni yagize ate yakoye aho ngaho ndashaka ko iyo wihangana gato yakugira ngo nsoze akantu hano noneho dufite abantu benshi bafashe ubu bukwe bagashaka kubugira ubwabo bagashaka kububera ba manager urumva bagashaka kumera nkaho aribo babutumije bagashaka gushiramo ibizagenderwaho kandi nyirabyo yaramaze kuvuga ibizagira bite bizagenderwa kafate hirya imana nta gitangaje kirimo kuzumva n'abantu bahinduye ibyanditswe bakakubwira ko nta n'umunsi w'urubanza uhari bakakubwira ko imana ari urukundo kwitakuri kosa ryo kwibabariza abantu yaremye urumva ariko impamvu ni iyi ni ugutinya ko nta mirimo myiza bafite yababuza guhura n'ingaruka z'ibyo bakoze uko umuntu arakubwira ati yo imana ni urukundo disi yo yesu ashimwe ntabwo imana ari umuntu mubi ntimugakanga abantu imana ni nziza ariko ishyira ikuzimu igakurayo ni imana yica kandi igakiza ni imana nyine nziza kubeza bayubaha bagakora ibyo gukiranuka kuko irabemera ariko ni n'imana idakunda inkozi z'ibibi urabyumva noneho rero ujye kuko umuntu kujya gusambana rega buri usambana n'uwo mwakundanye buri busambanye keretse umufashe ku ngufu urumva ariko umuntu mwakundanye aragukunda nawe uramukunda mukora icyo gikorwa cy'urukundo ukuma mbese muri bibiliya kandi hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abaki n'abasambanye ariko kumva ntabwo ujya nyine gukundana niba ukunda umuntu nyine ubwo uramukunda rero uzahura n'abantu benshi badashaka kugira ukuri ariko nabo sibo ni shitani uba ushaka umugabane mwinshi azarimbukana nawo noneho aho ngaho nakubaza ndasa n'ugusubiza inyuma gatoya hari ahantu wavuze ngo rokritoma ese iriya rokrit ni ukuvuga ngo imirimo ibanzirizwa na rokritoma iriya rokritoma abantu benshi bayibeshyaho ni naho wavuze ngo irembo kunyura mu irembo no guca handi mu ipanya cyangwa mu madirishya ariko irembo nyirizina ari ryo abantu bagomba kunyuramo ese kunyura mu irembo kuko birashoboka ko hari abantu benshi bazi ko baciye mu irembo ndetse bakinjira no muri iyo mirimo bagakora ariko nyirizina bataraciye mu irembo batanazi ngo se irembo koko baricamo gute afe ni ukuvuga ngo nyir'umurimo ubwe mumanze mubabwirize ubutumwa bwiza nibamara kubwumva bakabwakira ikimenyetso cy'uwo bwumvise azabanza yemere ko batizwa azabatizwa mu izina rya data wa twese n'iry'umwana ndetse n'irya mwuka wera ni ukuvuga ngo uravuze ngo
mbese kugira ngo winjire yeah. dufite igitabo twireferaho cy'umugenzi hari umugabo witwaga Ntabwenge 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 yari umugenzi nk'abandi yego ajyana na Mukristo na Byiringiro ndumva Ntabwenge yarahuye na ba na Mukristo na Byiringiro bamwizerwa bari bamaze kugenda Ntabwenge rero agashaka kugenda uko yibwiye n'ubwenge bwe ntashake kuyoborwa na Bwenge nyakuri Kristo kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana beke b'Imana Ntabwenge rero bagenze bashatse no kumugira inama bati Ntabwenge icyambere hari imyambaro twe twambitswe nawe yego weho nta mwambaro wambaye yego kandi ushaka kuvuga ko turi kumwe muri iyi nzira yego uzakirwa ute na nyirurwo rurembo yego bamubaza ijambo rikomeye baramubwira ngo none se wanyuze ku irembo rirasukirwaho yego mbese abandi binjirira iryo warahanyuze ba warahanyuze ko niba waranyuze ku irembo barakubwira ngo icya mbere manzu umenye uwo wari we umenye ugiye kuba we yego iyo ugeze kuri iryo rembo ubanza kumenya uwo wari we ukanamenya n'ugiye kuba we yego ni nayo mpamvu avuga ngo iyo umuntu avuye aho yarari akagera kuri iryo rembo nyirarya hita muhindura icyaremwe gisha ibya kera bikabanza bikagera bite bigashyira noneho nyiri rya rembo akaba ari umubera umukoresha yego niba ryamya kumvijwe rimubwira ngo mujakazi wanje huza ari mu bitaro kandi ntawa musuye yego mbere yo kujya mu iteraniro ubanze umubaze ko hari uwamugeje higikoma mujakazi wanje urya mukobwa mugenzi wawe uziko nta kazi arabona kandi uziko shitani yanyura muri ubwo bukene n'imibabara afite ugasanga yishoye mu ngeso mbi yego wafasha mwene so weho kufita akazi byibura ukajya umwoherereza wenda n'amadorari 20 kugira ngo abone amavuta ejo atazabona isura yigiye kwangirika akemera no gutanga ubuzima bwe kandi kuzaba koze ikimana igizite yanga urabyumva ariko impamvu bibwiwe uko ubibwiwe n'uwabanje kuguhindura icyaremwe gisha niyo ya mirimo yabera yabanje kuguhindura icyaremwe gisha abanza kukweza aragutunganya agukuraho ya mirimo ya kamere yose bwa busambanyi bya businzi byangeso mbi zose yarabanje abikwezaho arangije rero akurangira ibizahura n'amasengesho usenga kugira ngo kuri wa munsi uzacirwe uhiteka ryiza none mfite ikibazo ko dufite abari buze kudukurikira cyangwa se n'abari kudukurikira uyu munsi wa none babatijwe ariko ari abana ari uruhinja noneho kibaza ese uwo mubatizo ko yawubatijwe atabwirijwe ubutumwa ngo yemere uwo mubatizo uremewe none uriya wabatijwe ari agahinja yabwirijwe nande ababyeyi babo sibo bajya kubigira se yego afe kwaba twinjiye muri dogitrine zandi matorero n'imyizerere yabo ariko nanone ngira ngo na wa wundi babatije ari uruhinja yego hari igihe kigera na wakiyigira akibatiriza hari igihe batongera kumubatiza ahubwo akavuga ko yakomejwe cyangwa se yahawe yego ni ukuvuga ngo Yesu avuga ibyo kubatiza ubundi abo yabwiye kubatizwa nabumva bazi ibyo bagiyemo mujye mu mahanga yose mubwirize nase uruhinja warubwiriza biriya benshi mu banyamadini babikora bashingiye kuri iriya zaburi hariya mu gitabo cy'imigani avuga ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo azarinda umusaza ataragera ate atarayivamo ubundi uriya mwana yego umwana kwa
kuva ku myaka kuva ku mwana wavutse uwo munsi kugeza ku myaka 7 yego nubundi mani mbona nk'umwera yego ni wa mwana ushora kubwira uti to ntuzagiye kunshaka yego tumubwire urumva yego mwana kaza ati uraho sha yego papa ari aracyamye ariko yambye ngo simubwire ko ari yari hano mu nzu kuko ni umukiranutsi ntabwa ntabwa arandura yego aracyera ubundi bamubatize yakoze iki cyaha umwana atangira gukiranirwa hejuru y'imyaka 7 niwe ijya kuvuti ikirayi cyari hari yakigiye ntago mize kandi agihise n'umugo burya yatangiye gufata uruya rero niyo umukubisa kanyafu ari ari kuva ngo sinzogira ute sinzongera eh kuko yamaze kumenya yego ikosa iryari ryo ari kuriya uri musiri ya myaka nubundi bari marayika none iyo batije uruhinja wende umbwiye ko uri kurumenyereza inzira rugomba kunyuramo buriya na Mose Mose urabizi ko yavukiye mu Egiputa arererwa kwa farao kugira ngo amenye ko ari umuyisirayeli byanyuze ko nta abayisiraheli yaganiraga nabo yabazwaga nk'umwana w'igikomangoma umukobwa wa farao kugira ngo amenye ko ari umuyisiraheli igihe mama we yajyaga kumwunza kandi ari uruhinja arambwira ati mwana wanjye nubwo ndimo kukonsa ntya ariko ntabwo uri umunyegiputa uri umuyisiraheli ubwoko bw'imana isumba byose ihoraho rero buriya n'umwana uri mu nda arumva buri ushaka kubyara umwana w'umuririmbyi uri umugabo wa uraririmbira kunda y'umudamu wawe ukaririmba wera wera umwana avuka ari umuririmbyi byenyewe nanone ushaka kubyara umwana w'umurakare wajya uratukana wegere nzanakwereka avuka mbese ari umuteramakofi noneho rero bariya baba bateza baba bamenyereza wendi ku myizerere yabo kugira ngo byibura bazakomeze idini yabo ntibazabivemo cyangwa babikuriremo wenda bagende babikunda ariko buryo ukwiye kubwirizwa nuzi ibibi yakoze akamenya ingaruka zabyo akamenya n'ibyiza yakora kugira ngo aho guhanirwa bya bibi yakoze ahubwo azahemberwa ibyiza yasimbuje ibibi bye cyumvikanye rwose ko mpamya neza ko mu badukurikiye n'abazadukurikira hariho abantu babatijwe ari batoya kuburyo bakomereza muri uwo murongo birashoboka ko ushobora kubatizwa uri mutoya wagera ejuru ukamenya no ukajya wamenya noneho ukavuga utoke ngiye namenya noneho ngiye kubatizwa kuko ijambo ryatubwiye ngo abazemera muzaba batize noneho undi akaba yarabatijwe uwo mubatizo mutoya yagera hejuru akaba yamenya ariko agasanga ahari kongera kubatizwa si ngombwa ariko mwabisobanuye ahari ngira ngo umuntu wese yabyumvishe kiretse hari gusa icyo nashishikariza bene data nukura abantu nibakunda imirimo yego afe ikibazo dufite nuko abantu bitwaje imirimo bakayangisha abandi nuko uvuga ngo dufite abantu benshi ibi bintu babigize business sibyo akitwaza ko abagenzi bajya mwijuru bagomba kugira imirimo akabayobya agashaka kubakoresha imirimo itari yo batazanandikirwa urabyumva aho kugira ngo byibura wenda tuvuge ubundi wenda tujye ku cyacumi n'amaturo hari n'umuntu ukubwira ati icyacumi n'amaturo ntibyemewe byari ibya kera ariko no mu isezerano rishya Kristo ubwe ari muri uyu murimo tuhasanga umupfakazi watuye kutarimo ntabwo Yesu yamubwiye ati tate wapa ahubwo bazagufashe ikuta ryawe risubirane oya ahubwo yabaye urugero rwiza rw'uko atanze ibyo yaragize ate yarafite urumva kubera umutima w'urukunda kunze umurimo w'Imana ushobora kumenya ko wabyaye ngashaka fanta nkaza nkagusura nshobora kukugenera impano kuba njyewe nageze ahantu
hasanga inkweto nziza hasanga ikote ryiza numva nabi kugurira ngo uzabijya urajya mwivuga butumwa ubyambaye ariko ntabwo ari itu iriya ni impano kandi nta nubwo bibiri ibyanga ni impano ni umurimo mwiza muri ya mirimo myiza izaherekeza be ariko ntabwo ari ituro umuhaye rero kubera abantu benshi bashatse ibintu byo kwinjira muri uyu murimo nk'amasega aryana kandi ayo masega nayo kurya izi ntama akaza akayobya intama akaza akabatumva rero tuzongere kugira ituro Imana irambwiye ngo ujye urarinzanira iwanjye ninjye uzajya urariha none ko azajya ararikuzanira uba abaye Imana ahubwo yakagombye kumubwira ngo rero ujye urakora imirimo isabwa sibyo mu rusengero utange icacumi ugikiranuke ariko numara gukora ibyo ntukirengagize gusura abarwayi ntukirengagize gufasha abababaye ntukirengagiza guhumuriza imitima yihebye hari n'ubu adafite ibyo kurya afite ibyo kurya afite amafaranga ariko yarabuze ijambo ryiza rihumuriza nawo ni umurimo mwiza kumusura ukamubwira uti reka kwiyahura niba n'umugabo yaragutaye Kristo niwe se w'imfubyi akamugabo wapfakaze kandi kwihangana kwe kwatuma n'umugabo wawe agaruka urumva mwerera imbuto si ngombwa gukurana nawe divorce hahirwa uyihanganira ibimugerageza numara kwemera asaga ikamba ry'ubugingo uwo muntu ashobora kugufata nk'umuhaye miliyari y'amafaranga kuko ntabwo abakeneye gufashwa bose ari abatagira amafaranga ntabwo bakeneye gufashwa na bariya bana bagiye mu biyobyabwenge ushobora kuba afite iwabo afite amafaranga ariko yarabuze ijwi ryiza rimubwira ko ari mu nzira yo kurimbuka no kwangiza ubuzima bwe ko musanga mwibwira uti uyu munsi ntiturafasha ahubwo tugiye kureba ba bana bari mu ngeso z'uburaya ba bana bicuruza b'abakobwa ba bana bigize droge bidoroza ukuntu tubabwire ko ari Yesu wabahindurira amateka uwo nawo ni umurimo mwiza kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi rero kubera ko dushaka ifaranga banumva naraguhanuriye ariko ituro ryanjye ni ukurizana ntabwo ririya buriya ese nahanuye abari nanjye uza kubikora niba nanarahanuye bikemerwa kuko inshaka kubyaza bwa buhanuzi inyungu urumva ndashaka kubyaza bwa buhanuzi inyungu naraguhanuriye tufatanga ituro ry'umuhanuzi amaturo y'umuhanuzi abaye ko Kristo muri Maraki yavuze ngo nimubingeragereje bagire bate mubingeragereje urebwo nazabaga muri rugomero yo mu ijuru basukaho umugisha mukaburaho mu kwizi muri Maraki akananikwa kandi ngo muravumwa wa muvumo ishanga ryose uko mungana uko mwanyimye ibyanjye none iby'Imana twabihinduye ibyacu twitwaje impano z'ubuhanuzi ni ukuri Imana izahana abantu ntabwo mvuze ko utagenera mugenzi wawe impano ariko nayakire nk'impano niba mwakiye bamwoherereje amadolari ijana ntabwo ari ituro bamuhaye ahubwo ni impano ashobora kugura mwagakoti ashobora kwifashisha kohereza umwana ku ishuri ashobora kuba yaraburaye akagura mwagaceri urabyumva ni impano ntabwo ari guhabwa amaturo siwe Imana ituro nawe nimbata mwene se uwo mwoherereje iyo mpano ubwo ni ukuvuga ngo niba umuntu ampanuriye bigasohora cyangwa se dusenganye nkasubizwa ngomba gufata ituro nkajya kuri tura Imana nk'uko ijambo ritubwira mu nzu ye hanyuma na wa muntu wenda nkaba namushimira nkamuha impano wenda ariko ntago nafata ituro ntabwo ari byo ibyo uvuze ni ukuri ni ukuvuga ngo nubwo yagusengeye ariko siwe wabikoze hari Imana yabikoze kuba Imana yaramugize inzira ivuganiramo nawe ntabwo bivuze ko asubiye inyuma ngo ahinduke
ya mana ya bikozi. Urabyumva? Ituro rigomba guturwa Imana. Ukavuga uti nshingiye Imana nayo naravuze ngo niyabikora. Nzatanga ituro ryishimwe. Ute rwose ngiye rwose ituro ryishimwe nageneye Imana. Turi ahantu mu rusengero hameze nabi. Nta ntebe mu rusengero zirimo. Navuze ko Imana nzayigurira intebe eshanu. None kuko wenda wa mukozi w'Imana wenda mwagiranye ibihe byiza ariko nta nitegeko ririho ngo ni ngombwa kujya no kumushimira. Niyo mpamvu bamwe babuze nayo mashimwe batangira guhimba uburyo yabagera. Urabyumva? Ushobora kunamutungura sina byiza kunabimubwi. Kumutungura uti muraho neza. Imana yarabikoze disi. Cyabi mfasha tuyicyubahiro. Ni Imana yabikoze. Hari wowe wabihanuye wabikoze. Gute ariko rero sha rwose numvise nagutunguza impano. Akira kagasa. Kisikeza. Akira. Cyangwa se bo nabonye nakuzanira gasaha wenda ufite indi. None rero aya madorari 20 ushobora kuyagura mu mupira w'imbeho. Ushobora kuyagura mu byibura inkweto. Oke uzayakoresha ikindi rwose pe numvise na mbese ni nka ka kado nguhaye. Ntabwo ari ituro ryishimye. Ntabwo ari ituro. Ntabwo ari ukwiriye gushima. Oya. Ntabwo ari ukwiriye gushimwa. Ukwiriye gushimwa n'umwe ni Kristo. Yego. Icyo kibumvikanye kandi amashimwe amaturo ye ahajya turahazi kuko bibira havuga nubwo bimwe babikoresha nabi ariko twebwe tuba tugomba gukora iki ijambo ry'Imana ritubwira ibindi biba biturebye. Yego. Nanone dusoza. Yego. Ubu dukurikiwe cyangwa se tuzakurikirwa n'abantu bose hirya no hino ku isi. Yego. Abantu bikumva ko gukorera Imana byarafite. Yego. N'ukuri kose niba turiho uyu munsi ejo tuzaba tutariho. Kandi ni ukuvuga ngo iri jambo ntabwo ari ryahimbwe n'abantu. Yego. Ntabwo ari ryahimbwe n'abantu. Noneho byibura tujye twifashisha ibyo tubona. Ubu imbaraga za Satani zirakora. Umuntu akakoherereza ihembe uri Burayi. Ukemera ko yakoherereje ihembe ukabitangamo n'ubuhamya. Ukemera ko umuntu yakuroze amagura akayahindura ukuntu rwose. Hari umwana twasengeye mu mishitsi yashyize baroze bifashishije imibiri y'ababyeyi babo kuko babanje kwica ababyeyi babo mama we na papa we. Noneho bakora uburyo bwose bajya gushaka imibiri y'ababyeyi bayirogesha baba umwana umusore w'imyaka 20 na wari umushoferi aragenda ba neza ubu ngubu arimo ariga kugenda bikozwe n'abantu. Niba wemera ko umuntu waremwe nayo abasha kongera gutuma ukambakamba ugahakana ko Imana yamuremyeyo nta bindi izakora ni amayeri ya shitani. Niba wemera ko umuntu hano mu mujyi wacu wa Musanze mwadusanzemo urabona ni mu mujyi sibyo ariko hanze y'umujyi haracyari babandi babyina nijoro. Araza yagera ku nzu yawe akihakandagira. Mwese nubwo waba wumva ugahita usinzira kandi atagukozeho akahaba mwongera gusubirana ubwenge ari uko atashye. Niba umuntu ashobora kugukora ibyo warangiza ukavuga ngo iby'Imana nasanze ari amafuti ari ibintu byo kubisha by'ubwesikoro byanditswe n'abantu ariko ukemera iby'abantu bagenzi bawe bakora kari ukuri ukanabatinya wakagombye kubanza gutinya Kristo wica umubiri akica n'ubugingo. N'abantu barimo baratinyana umuntu akaza hano iwacu nanone mu ntara duhanye urubibi hari abantu baruga abandi ibyo bita ibitama n'amandanyi arakubwira gusa ngo ngaho wakwikiriza ngo yego bigahita bigufata
iyo akubwiye ngo ngaho ntabwo ikiriza ngo yego uramubwira ngo ngaho nawe ngo bigahera hagati urabyumva none niba umuntu ashobora kukubuza akaza akakuzinga kuzabyara hakaba imbaraga z'amasengesho kuko Imana ishoboye byose umuntu akaza akakuroga ku buryo amaguru yagendaga abana n'ubumuga ndetse na muganga yashira mu byuma bye hagira ikibazo abona ariko umuntu arabishyizemo abizi hanyuma umuntu agahakana ngo Imana ntibaho abakorera Imana bajya gusura abarwayi n'ibiki bahoze ibyo bakora uriya muntu ni shitani yamwisha ubwenge ngo yibuke ko abantu batashobora ngo yabaremye inanirwe rero umudugudu wubatse mu mpinga y'umusozi ubasha kwihisha hari benshi bakeneye ubufasha kandi bwinshi bushoboka hari abambaye ubusa hari abarwariye mu bitaro barwaye indwara zidakira hari abakeneye amasengesho mwajya musura byibura nubwo indwara rwatazayikira ariko akabona abamwatuza abamwihanisha ibyaha yarwaranye byibura bashobora no kumwira bati noneho ntacyo wakora kugira ngo byibura nubwo isi gucitse ariko n'ubugingo buhoraho ibyo ngibyo bibashyizwe imbere kandi kuko uyu murimo atari uwanyu nyirawo azawubafasha Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu.